kumva no kumvira birakiza gukira k'umuntu guturuka kukumvira ibicumuro bye ntazagubwa neza ariko byatura kabireka azababarirwa imigani igice cya 28 umurongo wa 13 ibitera imana kubabarira ntibiruhije ni ibintu byoroshye kandi birakwiriye uwiteka ntatubaza amananiza ngo tubone kubabarirwa ibyaha ntidukwiriye gukubita urugendo rurerure rw'agahanyu no kugwa gacuho cyangwa kwihotora kugira ngo Imana yo mu ijuru ikunde kutwitaho cyangwa kwihotora kugira ngo Imana yo mu ijuru ikunde kutwitaho cyangwa kwihongerera ibicumuro byacu ahubwo watura ibyaha bye akabireka nibubabarirwa Bunamahoro bikomeze kubana nawe cyuti mwene data dukomeje kwigana ijambo ry'Imana Imana ikomeze kubana nawe muri byose ukorera muri iyi si birimo gukiranuka uyu ni umwanya mwiza tugiye gukomeza twigana ijambo ry'Imana turi kwiga amahame 95 yo gutsindishirizwa turi mu cyigisho cyiza cyane cya gatandatu kwihana kwihana kurehereza umuntu kukubana n'Imana agahabwa imbabazi zimuhesha kugira amahoro y'umutima ikintu kibuze mu bantu benshi muri iki gihe no kugira amahoro y'umutima iyo ubasha kugira amahoro y'umutima yahawe n'Imana atari uko ufite ibintu runaka wubakiye aho amahoro y'umutima ubasha kugira amahoro atagira impinduka uyu ni umwanya mwiza rero tugiye gukomeza twiga amahame 95 yo gutsindishirizwa turi mu cyigisho cya gatandatu kwihana kwihana kukuri niko dukomeje gusobanukirwa uribuka ko twibajije dutangira iki cyigisho ati se ubundi ni gute umuntu yagera kukwihana nyakuri ni gute umuntu yagera kukwihana nyakuri ese yakubona te kwibye abantu benshi bita kwihana usanga bitaru kwihana ahubwo ari amaranga mutima yo guhishira icyaha tugeze ku ihame rya 30 twasoreje ku ihame rya 29 dusobanukirwa ko mbere yo guhabwa imbabazi tubanza gusobanukirwa kwihana uyu munsi rero tugeze ku ihame rya 30 ritubwira ko agahinda ko mu buryo bw'isi ni ukubabazwa nuko wagaragaweho n'inenge yo kwica itegeko nawe agahinda ko mu buryo bw'Imana ni ukubabazwa nuko washengwe umutima w'inshuti yawe magara ukayicumuraho kwicisha bugufi dusenge mbere yuko dukomeza iteka mani ikomeye mwungereye w'ubugingo bwacu turagushimiye tugushimira urukundo rwawe n'imbabazi tugaragariza kubwije nuko bukeye ukaba wongeye kutugeza muri umwanya mwiza w'ingenzi uboneka gake cyane muri iyi si yuzuye imihate y'isi tugushimira kandi tugusaba ngo ubane natwe ijambo ryose turavuga ibyo turakora byose ibyo turatekereza byose mu gusoma no kuvuga byose tuyoborwe nawe tuze gusoza iri hame rigize icyo rihindura mu mibereho yacu buri munsi abaryumva n'abazaryumva bazagire umumaro uvuye muri ryo wo guhindura imibereho yabo kwihana kukuri ari gukomeza kutwigisha kugira ducike ku ngo y'icyaha mu izina rya Yesu amena ineza y'Imana iratangaje muri umwanya niyo itugezeho tubona umwanya wo kwiga ijambo ryayo ntabwo Satani aba yishimira ko umuntu yahugukira kumva cyangwa kwiga ijambo ry'Imana iteka usobanukirwa neza icyo Imana ikwifuzaho ubikuye mu kwiga ijambo ryayo no gusenga uyu ni umwanya mwiza rero nkurarikira ngo ubane natwe dukomeze kwigana ijambo ry'Imana nyuma yo kwiga ihame rya 30 mu cyigisho cya gatandatu cyo kwihana tugeze ku ihame nyuma yo kwiga ihame rya 29 tugeze ku ihame rya 30 mu cyigisho cya gatandatu cyo kwihana agahinda rero ko mu buryo bw'isi ni ukubabazwa nuko wagaragaweho n'inenge yo kwica itegeko ese agahinda ugira ni gahinda ki uzasanga umuntu yihishe yihebye nyamara agahinda afite katurutse ku cyaha yakoze ari uko atekereza ko hari abantu bamenye icyaha yakoze ibyo yakoze bimuteye ikimwaro aho kugira agira ikimwaro cyo kwica itegeko ry'Imana agize ikimwaro cyo kuba abantu bamenye icyaha yakoze uyu ni umwanya mwiza wo gusobanukirwa ese agahinda ukwiriye kugira mu mibereho yawe ya buri munsi nyuma yo gukora icyaha kakwiye kuba ari gahinda ki muri umwanya
iyo dusomye hariya mu byakozwe n'intumwa igice cyaho mu byahishuwe igice cyaho cya kabiri umurongo wa 21 dusobanukirwa neza ko hari igihe ushobora gusanga hari imbabazi zashyiriweho umuntu kugira ngo ababarirwe abashe kubona uburyo bwo kubabarirwa ariko akabwirengagiza mu byukuri niba imbabazi z'Imana zihari nkuko twayibonye mu ihame rya 29 zikwiriye guhabwa agaciro nyuma yo kwemera ariko kwihana kuko imbabazi ziza nyuma yo kwihana nta muntu ushobora kubona imbabazi atabashije gutera intambwe yo kwihana umuntu wese wafashe umwanzuro wo kureka icyaha akagisabira imbabazi niwe wenyine ushobora kubona uburyo bwo guhabwa imbabazi mu byahishuwe igice cya kabiri umurongo waho wa 21 tuwasome twumve icyo umwuka wera atubwira igice cyaho cya kabiri umurongo wa 21 haragira hati 21 haragira hati icyakora namuhaye uburyo bwo kwihana ariko ntiyashaka kwihana ubusambanyi bwe iri ni ijambo ry'Imana rivuga ko neza nubwo umuntu ashobora kubazi kw'imbabazi zihari akahabwa n'uburyo bwo kuzigeraho ntabwa we atera intambwe ngagiye kuzigeraho ni ijambo rimwe risa neza no mu Baroma igice cya mbere umurongo waho wa 32 Abaroma igice cya mbere umurongo wa 32 naho hagaragaza neza ko abantu nubwo bazi ko icyaha ari icyaha barenga bagakomeza kugikora Abaroma igice cya mbere umurongo waho wa 32 nubwo bamenye iteka ry'Imana yuko abakora ibisa bityo bakwiriye gupfa uretse kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora ahangaha turasobanukirwa neza ko wa muntu ugira gahinda kuko yakoze icyaha ariko turavuga ka gahinda ko mu buryo bw'isi ugasanga yihebye yifungiranye afite agahinda kuko yakoze icyaha bishingiye kuko yasebye mu bandi bidashingiye kuko yibutse ko Imana imubuza iki kugikora ko ari icyaha ahubwo bishingiye kuko hari uwamenye ibyaha yakoze nyamara agahinda gakenewe ntabwo ari agahinda ko kugira gute ko gukomeza kuba umunyabyaha ubabazwa n'uko wasebye mu bandi ahubwo n'agahinda gakwiriye kugaragara kazana umuntu kuku bana n'Imana by'iteka ryose muri rihame rero rya 30 agahinda ko mu buryo bw'isi na agahinda ko kubabazwa n'uko wagaragaweho n'inenge yo kwica itegeko ndeka umwanditsi atubwire ibyo yabonye mu muhanda agira ati mbese haba hari ubwo wigeze kurenza umuvuduko wemewe mu muhanda wabase warigeze wisobanura kubera ko ukabije umuvuduko ibyo se byakubayeho byarakubabaje niba warababaye se wababajwe n'iki uyu mwanditsi w'iki gitabo ama 95 yo gutsindishirizwa we hari icyo yatekereje ashingira ku mibereho y'abantu mu migendere yabo mu muhanda hanyuma arakurura aribaza ati se umuntu yafatiwe mu kurenza umuvuduko mu muhanda agafatwa ese ababazwa n'iki wari kubaza aka kanya twebwe wowe turi kwigana aya 95 arakubaza se niba warafatiwe mu muhanda niki cyakubabaje wababajwe n'iki ese wababajwe n'uko ufashwe cyangwa wababajwe n'uko warengeje umuvuduko ahangaha ibintu bibiri kubazwa n'uko warengeje umuvuduko no kubazwa n'uko ufashe ufashwe bisobanura neza uruhande umuntu ashobora kubasobanukiwemo itegeko n'umumaro waryo iyo umuntu asobanukiwe neza ikitegeko ry'Imana rimusaba n'umumaro waryo n'umusaruro rigira abasha kwirinda kwica iryo tegeko bigasohoza ko atazagira agahinda kuko yagize gute yafatiwe mu cyaha ahubwo azagira agahinda kuko yakoze icyo cyaha umuntu rero usobanukiwe neza n'itegeko ryo kurenza umuvuduko mu muhanda n'ingaruka mbi rishobora kugezaho umuntu azababazwa n'uko yishe iryo tegeko ryo mu muhanda ntabwo azigera ababazwa n'uko bamufashe aha ku ruhande rwa buri muntu wese ashobora kumva aho yakwerekeza umwanditsi yasoje avuga ati niba warafashwe ese wababajwe n'uko ufashwe cyangwa wababajwe n'uko warengeje umuvuduko aha rero buri wese ashobora kubyumva
Nuko uvuga ngo rero mu bindi dukore gusobanukirwa nuko nanone kwihana bikwire guturuka neza cyane kukumva ijambo ry'Imana. Iyo umuntu amaze gusobanukirwa neza n'ikitegeko rimusaba hanyuma akaba aryumva n'umusaruro waryo bizatuma atsindwa hanyuma amere nkuko mu byakozwe n'intumwa habitubwira igice cyaho cya 11 mu kanya turaza kwasoma igice cyaho cya 11 umurongo waho wa 18. Iyo umuntu amaze kumva ijambo ry'Imana rikamukora ku mutima, kumva ijambo ry'Imana ni gute ushobora kuryumva riciye mu byanditswe byera, gusoma Bibiliya cyangwa se kumva ibyigisho bitandukanye bivugwa n'Imana iba yagutumyeho, kuko nta gihe Imana idatuma umuntu. Mwibuke mu kigisho cya 8 twari turi kwiga mu bijyanye no gusobanukirwa n'icyaha, umuntu avuka afite kamere y'ubunyacyaha, gukunda icyaha ari byo bigose umutima we, iteka imigambi ye n'ibyo yifuza bikabimusunikira kugukora icyaha. Ahangaha ntabwo umuntu yazigera ava mu cyaha, ariko kubwo urukundo Imana dukunda yashyizeho uburyo bwo kubasha kubona amahoro y'umutima tugasobanurirwa icyaha icyaricyo. Nta muntu n'umwe ku isi, nta muntu n'umwe ushobora gukora icyaha atabanje kumva amajwi abiravugira muri we amubwira ati icyo ugiye gukora ni icyaha, akumva ijwi rimubwira ati icyo ugiye gukora kizakugeza kuri izi nyungu, kizakugeza kuri ibi n'ibi, ariko byose bikaba ari ibyaha, bikaba ari uburyo bwo kwitandukanya n'Imana. Ariko kubwira ari ry'isi, irari ry'umubiri, akanga kumvira rya jwi rimubwira ngo mwana wanjye kigiye gukora ni icyaha, kirinde, mfite ubundi buryo naguteganirije, uzabona amahoro y'umutima ndetse tukazashyikiraho mu buryo bwo gukiranuka. Ariko rero kwifuza k'umuntu kukanga kukamusunikira kugukora cya cyaha. None nshuti mwene data, ese ayo majwi abiri niba uyafite urumva Imana ari uko ibitagize kugira ngo ikurinde cya cyaha? Mu kwiga rero icyo kigisho cya 8 nari nyikubwiye muri make, twasobanukiwe ko umuntu avukira muri kamere yo gukora icyaha, ariko akazakura agezwa umwuka wera wo kugira guto kumuyobora ngo amwereke icyo gukiranuka icyari cyo agikore, hanyuma abashe kugira imibereho yo kwirinda icyaha. Rero kwihana kukuri kugomba kuba guturutse ku kuba wumvise ijambo ry'Imana rikagukora ku mutima, ugafata umwanzuro tukaza tukabisobanukirwa nk'uko twabibonye mu kigisho cya 5 kwitanga, mu kigisho cya 4 kwitanga. Dusobanukirwa neza ko kwitanga kukuri gufasha umuntu kuzinukwa ingeso zose za kamere, kuzinukwa ingeso zose za kamere. Twabibonye neza ko ari bwo buryo bwo kuva mu byaha. Nta kuntu umuntu azavuga ko abana n'Imana nyamara gifite ya mico yose ya kamere tubona ariya mu Bagalatiya, urwandiko Pawulo yandikiye Bagalatiya igice cyaho cya 5 umurongo wa 19 kugeza 21. Bisobanura neza ko niba umuntu agifite za ngeso zose za kamere ntabwo ashobora kubana n'Imana, ahubwo uzasanga akomeza guhisha ko azikora, zikorere mu rwihisho, azikore mu buryo runaka bwihishe. Niba yaragaragaje ko yaretse inzoga yafashe agakiza, ahubwo ahindukire azinywere munsi gitanda, nk'uko tujya tubibona kenshi mu bihamya bitandukanye by'imibanire yacu na bagenzi bacu. Ariko kubana n'Imana bikuraho kuzinukwa ingeso zose za kamere. Turambuye Bibiliya yera, dusome hariya mu gice cya 5 cy'Abagalatiya, urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya igice cya 5 umurongo waho wa 22 ho hatwereka neza imbuto za mwuka wera. Ariko tuzamutse haruguru gato mu gice cyaho cya 19 yavuze neza imbuto za kamera arizo umukristo w'ukuri, umuntu ubana na Kristo nyine umukristo. Umukristo wundi ni uwa Kristo, agomba kuba ari uwa Kristo, akora nk'ibya Kristo, akagendera mu nzira ya Kristo, agasoza imibereho ya gikristo, ariyo kuba agaragaza imbuto za kamere mwuka wera. Tubona mu gice cya 5 umurongo wa 22. Ingeso za kamere rero ni izi Pawulo yavuze ati dore imirimo ya kamere iragaragara n'iyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana n'ishyari n'umwijima
n'amahane no kwitandukanya no kwirema ibice no kugomanywa no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo ndababwira hakiri kare nkuko nababwiye kera yuko abakora ibiso ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana. Paulo arabigaragaza neza ko abakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana. Uretse no kuba hari umurage rero utegerejwe no mu mibereho isanzwe, ingaruka zo gukora imirimo ya kamere ni ukubura amahoro mutima, nicyo cya mbere. Ikindi gikurikiraho, nta muntu ukora ibyaha muri ubu buryo dusobanukiwe, muri byose dusobanukiwe, uzigera abasha kugira imibanire mizima na bagenzi be. Ahubwo ingaruka zabyo zose zizaba kubaho ufite umusaruro wo gukiranirwa gusa. Aha rero tugarutse hano mu Bagalati igice cya gatanu, yabigaragaje nanone neza amaze kubereka ingeso za kamere. Paulo yagaragaje neza nanone umusaruro ukwiriye kugaragara ku Mukristo w'ukuri wamaze kwakira Kristo muri we. Nkuko ya nanone yabivuze mu yandi magambo mu zindi zandiko agiye abandikira, agaragaza ko umuntu wabaye uwa Kristo ahita hinduka ushobozwa byose na Kristo umuhimbaraga. Bisobanuye ko rero ntabwo agifite izangeso za mbere, ahubwo ari kugira gutya ati: ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko bihana. Ngibi rero ibyo Paulo atubwira, atwereka neza ko umukristo mu by'ukuri akwiriye kuba uwa Kristo, agenda nk'uwa Kristo, avuga nk'uwa Kristo, atekereza nk'uwa Kristo, agambira nk'uwa Kristo, amaze kurandura ingeso zose za kamere ziboneka hariya mu Bagalati igice cya gatanu umurongo waho wa 19 kugeza 21, akakira imbuto za Mwuka Wera ziboneka hariya mu Bagalati igice cya gatanu umurongo waho wa 22 kugeza 24. Nshuti mwene data, dukomeje kwigana iri hame ryiza cyane rya 30 agahinda kugira umunsi ku wundi nyuma yo gukora icyaha. Ese kaba kameze gute? Bitekerezeho ukagira kuzihe mpamvu. Ese nuko wakoze cyaha, wavuze nabi, cyangwa se watukanye, cyangwa se wasambanye, cyangwa se wakoze ibindi byaha byose bibaho muri iyi si, hanyuma agahinda ugira nyuma y'icyo cyaha ni gahinda ki? Nuko wagaragaweho n'iki? No kugira inenge ni mu buryo bw'isi, ariko nugaruka ukagira gahinda ko mu buryo bwo kubana n'Imana uzaza utekereza ati: Imana nishe itegeko ryayo. Ugira ku gahinda kazima, agahinda gakenewe rero nagahinda ko kubona wishe itegeko ry'Imana ukababara cyane birenze ukwemera. Tugarutse mu mibanire y'umwana n'umubyeyi. Ese waba warigeze kubwirwa ngo saba imbabazi? Twese ahari twigeze tubona umwana wakoze ikosa, ariko we ugasanga ntacyo bimubwiye, nyamara ababyeyi bakamuhata bati: ngaho uvuga ko wababajwe n'ibyo wakoze. Wenda nuko hano umwanditsi yagiye ku ruhande rw'umwana, ariko no mu mibanire y'abantu bakuru umuntu ashobora gukora icyaha ugasanga we ntacyo bimubwiye rwose, hanyuma bagenzi be n'inshuti ze zikamwegera zikamugira inama: mwene data, dore wakoze icyaha, emera icyaha cyawe wakoze, usaba imbabazi. Ugasanga we ntacyo bimubwiye rwose, kabone nubwo azika imbabazi zihari. Ibyahishuwe igice cya kabiri umurongo wa 21, ugasanga hari uburyo bwashyizweho bwo kwihana, hanyuma umuntu agere ku guhabwa imbabazi, umuntu ntabashe kugera gute kubyakira. Uruhande rero umwanditsi yagiyeho ni ku ruhande rw'ababyeyi n'umwana. Umwana agakora ikosa, hanyuma ababyeyi bakamubwira ati: ngaho uvuga ko wababajwe n'iki n'ibyo wakoze. Nuko umwana akubika umutwe akagenda seta ibirenge hasi kandi adakeye mu maso, bigaragara ko ababaye. Kera kabaye agapfa kuvuga ati: ndasaba imbabazi, hanyuma ababyeyi bakikomereza ibyo bari barimo. Ni kuri mwene data, niba umuntu yakoze icyaha hanyuma akaba yasabwe kuba yasaba imbabazi bigishoboka,
yasaba imbabazi bigishoboka ko azihabwa, kuko ibyanditswe byera bitubwira ko umuntu akwiriye gusanga Imana bigishoboka, ugushaka Imana bigishoboka kibonwa, kuko igihe gishobora kuzagera ibi byigisho n'ubundi butumwa bwose bukaba butakibashije kuvugwa, hanyuma umuntu agatungwa n'ibyazi nibuzi uburyo bwo kubana n'Imana ukaba aribwo uzagira gute uzabamo. None muri uyu mwanya umwana yabwiye ngo agire gute, avuge ko yababajwe n'ibyo yakoze, arabyanga akomeza kugenda seta ibirenge, ababyeyi bigira mu mirimo yabo, hanyuma kirakabaye aravuga ngo ndasaba imbabazi. Ese ababyeyi hari icyo bamusubije? Ntacyo, kuko yarengeje igihe yakabaye asabiramo imbabazi. Hanyuma ababyeyi bikomereje iki? Imirimo yabo. Ni nako bigendera ku muntu watinze gutsindwa n'icyaha, hanyuma ngo agere ku rwego rwo kwihana. Kuko umuntu ubundi kugira abone imbabazi, twabibonye mu ihame rya 29, agomba kuba yatsinzwe n'icyaha, hanyuma agahabwa imbaraga yo kwihana Bwana Kristo. Ariko kugira abone iyo mbaraga ya Kristo, agomba kubigiramo uruhare kwicisha bugufi no kwemera ko ntacyo we yishoboje, hanyuma akakira agakiza tubonera muri Kristo Yesu, kaduhesha uburyo bwo kwihana bwuzuye. Nukuri mwene data, ntabwo uyu mwana yari yababajwe n'iki? Ntabwo yari yababajwe n'ibyo yakoze, ahubwo ikimubabaje nuko yahatiwe kugira ngo yicuze. Ni nako rero bigenda mu bantu kenshi, iyo umuhatiye kwemera icyaha ashobora no guhinduka umwanzi wawe, ushobora gusanga mubaye abanzi kuko wamuhatiye, kuko wamukosoye ngo agire gute yemere icyaha cye. Mu by'ukuri rero ikintu kimwe gikwiriye kubaho ni uko umuntu akwiriye kwatura icyaha cye, ariko akabyatura abikuye ku mutima atari uko abihatiwe. Kuko urabona umusaruro wavuye kuri wa mwana wahatiwe icyaha yakomeje guseta ibirenge, ababyeyi barinda bajya muki mu byo bikoreraga adasabye imbabazi. Uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura akabireka azababarirwa. Imana ni nyimbabazi, ni nyarukundo, ifite impuhwe nyinshi no kugira neza. Imigani igice cya 28 umurongo waho wa 13, kugana Yesu kuri page ya 25. Mu cyigisho cya 4 kitwa kwatura ibyaha, nawe atubwira neza ko ibitera Imana kutubabarira n'ibiruhije ni ibintu byoroshye kandi birakwiriye. Uwiteka ntatubaza amananiza ngo tubone kubabarirwa ibyaha. Ntidukwiriye gukubita urugendo rurerure rw'agahanyu no kugwa agacuho cyangwa kwihotora kugira ngo Imana yo mu ijuru ikunde kutwitaho cyangwa kwihongerera ibicumuro byacu, ahubwo uwatura ibyaha bye akabireka niwubabarirwa. Iri jambo rikwiye kumva rigashimagirwa mu mitima y'abantu, ukabireka. Twabibonye mu cyigisho cyaho, mu cyigisho cya 4 mu kwitanga, twasobanukiwe neza ko umuntu witanze by'ukuri ntagazigera agira kwihana kwicuza. Ntabwo azigera agira kwihana kwicuza. Hari abantu uzasanga bamaze gufata umwanzuro wo kureka icyaha runaka, ariko bahore muri bo mu mutima wabo bafite agahinda kuko bagaragaje ko baretse icyo cyaha. Muri make bagize kwihana kwicuza, ko kwicuza ntabwo bigeze bareka icyaha mu by'ukuri. Rero Bibiliya ivuga agahinda ko mu buryo bubiri, agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa. Umuntu rero wihanye by'ukuri ntabwo azicuza agakiza ke, ahubwo azakira agakiza kamugeza ku kwihana k'ukuri. Abaroma igice cyaho, Abakorinto igice cya 7 umurongo wa 10 hasobanura neza agahinda ko mu buryo bw'iki bw'isi, n'agahinda ko mu buryo bwo kubana n'Imana.
agenda ko kubana ni Imana nagenda kazatera umuntu kumva babajwe n'icyaha yakoze ariko agenda ko mu buryo bw'isi kazagaragaza ko umuntu ababajwe nuko yagize inenge mu ruhame rw'abantu yagize inenge mu bo bakorana yagize inenge mu bo babana n'icutize ntabwo atewe agahinda nuko yagaragaweho no kwica itegeko ry'Imana cyangwa kubabaza inshuti ye magara inshuti mwene data ese agahinda kawe ugira nyuma yo gukora icyaha ni gahinda ki yibazeho kandi ubitekerezeho mu buryo buremereye kuko ikigiye kurimbuza abantu ni ukubabazwa n'uko basebye mu bandi aho kugira ngo babazwe n'uko bashenguye urukundo Imana yabakunze bashengwe umutima wa Yesu akababazwa bwa kabiri nyuma yo kubabazwa ku musaraba akongera akababazwa nanone cyo tumwe ne data rero ntabwo bikwiriye ahubwo wakabaye ubabazwa nuko uri gutandukira ikimana kwifuzaho ugahindukira ukajya mu byo wishakiye ukora ibyaha agenda kukuri kumuntu afite nagahinda gakwiriye kuva mu gusobanukirwa n'urukundo Imana yamukunze hanyuma yagwa mu cyaha kuko icyaha gihora cyoga umuntu runono gishaka ko arimbuka hanyuma yakigwamo akagira agahinda kuko yacumuye ku Mana yamukunze agahinda nkako ntabwo ari agahinda umuntu azigera yicuza iyo dusomye rero aho ngaho mu rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cyabo cya karindwi umurongo wa 10 haravuga ati agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa nako kuzagurohereza abantu kugakiza ariko agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu aka gahinda rero ko mu buryo bw'isi usanga ariko keze mu bantu umuntu arakora icyaha wo kugira ngo ahunge ajye kwihana nkuko Petero yabigenje igihe yihakanaga Yesu ahubwo barahindukira bakamera nka Yuda ubwo yamaraga kugambanira umwana w'Imana uruhande rwa Petero yaragiye ariherera arataka ati mwami wanjye nagucumuyeho asaba imbabazi abikuye ku mutima ariko mu gihe Yuda we ntabwo yigeze ababazwa n'icyaha yakoze ahubwo we yaragiye yiroha mu mugozi ariyahura hari agahinda rero kava mu ijuru n'agahinda kava ku muntu rwose agahinda ka mbere gakomoka ku mubano dufitanye n'Imana n'agahinda gakurikira n'agahinda k'imyifatire yacu kamwe gahindura imibereho y'umuntu n'akandi kagahindura bya nyirarureshwa imibereho y'umuntu n'Imana nshuti mwene data birumvikana neza cyane iyo umuntu afite agahinda ko mu buryo bwo kubana n'Imana yaguye mu cyaha akagira agahinda nkako bimufasha kugera neza ku mibanire ye yuzuye n'Imana birumvikana neza iyo ukoze ikosa ukakora icyaha ukagwa mu cyaha ugatsindwa nacyo bisobanuye neza ko ishusho y'uburyo watsinzwe izaho rigaruka mu ntekerezo yawe zawe hanyuma ubukurikiyeho mu bihe bije nukabashe kongera kugwamo mu cyaha nk'ubwo buryo ahubwo uzabusobanukiwe n'agahinda wagize igihe wakigwagamo hanyuma bigufashe kukirinda mu buryo buhamye Yuda yagize agahinda ko mu buryo bw'isi yababajwe nuko yagaragaweho n'inenge dusobanukiwe neza Yuda nk'intumwa yumvaga ko agiye gushaka uburyo agambanira umwami Yesu hanyuma akaza kubasha kurya biriya bicere 30 ariko nanone kandi agakomeza kwibandira n'umwami Yesu iyo dusomye ari muri Matayo igice cyaho cya 27 umurongo waho wa 3 dusobanukirwa neza uburyo Yuda yagambaniye Yesu ariko we icyubahiro cyagashaka ko yakomeza no kugisigasira yumvaga agomba kurya ibiceri ariko nanone agakomeza kuba intumwa ya Yesu kuba nk'intumwa Yesu rero ariyo yagaragayeho ko Yesu ajyanywe mu rubanza agatsindwa birumvikana ko yagombaga kugira isoni n'ikimwaro bigaragaza ko rero gutsindwa nk'uko kwa Yuda
ntabwo kwari kushingiye ku kuba ababajwe n'icyaha yakoze, ahubwo yari ababajwe nuko agaragaweho n'inenge. Mu yandi magambo, yumvaga akwiriye kurya ibyo ashaka byose, yabibona ku nabi, yabibona no ku neza, uko yashakaga kuriganya ngarye birabicene, arangiza akomeze no kwitwa umukozi ugabura ubutumwa bwa Yesu. Nyamara ntago byari kugenda gutyo, ahubwo we yaratsinzwe, atsindwa mu buryo bw'isi bwo kugaragaho n'inenge, akumva agize ikimwaro, hanyuma aragenda yiroha mu mugozi arimanika. Yuda yagumye gutegereza kugeza ku munota wa nyuma kugira ngo amenye neza ko umugambi we wamupfubanye rwose. Ariko hanyuma igihe byari bimaze kugaragara ko Yesu atakibashije ivane mu maboko y'ababisha be, kandi ko abatambyi bakuru bari bagiye gucira iteka umukiza, Yuda yibwiye ko ashobora kwihana. Mu by'ukuri rero ntabwo yari akihanye, kuko yari yarangije kugambanira amaraso adafite urubanza. Mu gice cya 27 ku murongo wa gatatu, maze Yuda wa mugambani abonye ko urubanza rutsinze Yesu, aricuza asubiza abatambyi bakuru n'abakuru bya bice by'ifeza 30 ati, nakoze icyaha kuko nagambaniye amaraso atariho urubanza. Ariko bo bamusubiza bati, biramaze, ni ibyawe. Aha ngaha Yuda muri Mateyo igice cya 27:3 yamaze kubona ko Yesu atakibashe kwikura mu maboko yabo, ndetse yemeye kubabazwa nk'uko byari byarahanuwe. Ariko rero Yuda we niwe wabonye ishyano, kuko byaravuzwe ati, ibi bintu bizabura kuza ariko uzabona ishyano n'ubizana. Yuda yabaye muri abo. Ariko nshuti mwene data, iyo yemera agaca bugufi akihana, yagombaga kubona imbabazi, kuko nta muntu waremewe kudahabwa imbabazi. Ahubwo usuzugura urukundo rw'Imana niwe uzarimbuka. Uko umuntu amera rero mu mutima we yagize agahinda ko mu buryo bw'isi kurigaragaza. Aha umwanditsi niko abivuga, abayumva asa n'uwafatiwe mu cyuho. Gufatirwa mu cyuho ni uburyo bubaho, hanyuma umuntu ibyaha yakoraga rwihishwa yiherereye, yumva ko nta umubona, nta n'uzamubona, hanyuma akagubwa gitumo umuntu akamubona. Ni ukuvuga ngo abafatiwe mu cyuho mu buryo atatekerezaga, mu buryo yumvaga ko budashoboka, hanyuma iherezo ry'icyo cyaha rikabaho, ariko nawe akaba adatsinzwe n'urubanza rwo kwemera icyaha, ahubwo akaba atsinzwe kuko agaragaweho n'inenge y'uko afatiwe mu cyuho ari gukora icyaha. Niko rero bigenda, uburyo umuntu amera mu mutima we yagize agahinda ko mu buryo bw'isi ni ukumera nk'aho ufatiwe mu cyuho. Buryo umuntu ufatiwe mu cyuho aba yumva babaye cyane, yumva bimushenguye umutima ko afatiwe mu cyuho mu bintu yateganyaga ko atazigera abonwamo na gato. Aha rero kwihana kubera ko wemejwe rwose n'ingaruka zigaragaye ku bw'icyaha wakoze ni ikintu kimwe. Iki ni cy'umukristo w'ukuri akwiriye gusobanukirwa. Umuntu wihanye kuko agaragaweho n'ingaruka z'icyaha yakoze, uwo muntu rwose ntabwo aba yihanye mu by'ukuri. Ariko kandi nanone umuntu wihanye igihe akire umugihe umuntu ushobora kwihana akimara gusobanukirwa n'icyaha cye, nta wundi muntu urakimufatira, nta n'undi urabimenya, hanyuma uwo muntu akaza akicisha bugufi hanyuma agasaba imbabazi. Mu by'ukuri nguko kwihana k'ukuri, nguko agahinda ko kugira agahinda ko mu buryo bwiza, muri make ni ukugira agahinda ko mu buryo bw'Imana. Agahinda ko mu buryo bw'isi ntukakagire, ntukakifuze, ntukakabone kakubayeho, ahubwo ujye ugira agahinda ko mu buryo bw'Imana, ugaragaze ko ubana n'Imana ndetse uhora ubasha gutsinda icyaha. Tugarutse nanone mu itangira igice cya 4 umurongo wa 6 kugeza ku 9, dusobanukirwa neza imyitwarire ya Kayini imbere y'Imana.
Imibanire ya Kayini na Abeli ni igishushanyo cy'imibanire y'abantu muri iki gihe. Dusobanukirwa neza ko kubana n'umukristo n'umunyabyaha biba bihabanye cyane. Kayini yagaragazaga neza ko abana n'Imana ariko igishinja kikaba imibereho ya Abeli. Kayini iteka yagaragazaga ko kubana n'Imana byifuza kandi abyitayeho, ariko byagera mu kugera ibyo bahimana ugasanga atandukanye cyane na Abeli. Mu gihe rero yagiraga ishyari hanyuma kica mukuru we murumuna we Abeli, byaje kurangira atsinzwe. Yaratsinzwe kuko atigeze yemera icyaha cye n'ubw'Imana yamubazaga. Mwumvise uburyo yayisubije, yagaragaje icyaha cye abihamisha kubaza Imana ubwayo niba ari umurinzi wa murumuna we. Muraza kwasoma mu gice cya kane cy'itangiriro umurongo waho wa gatandatu kugeza ku murongo waho wa cyenda. Mu buryo bwo kwihutisha igihe dukomeje, icyo gitekerezo kiragaragaza neza ko umuntu utatsinzwe n'icyaha iteka ashyira amananiza ndetse agashyira impamvu imbere y'icyaha cye, ashaka kugira ngo agaragaze ko uburyo yagikozemo ari ubwo nyine, ari ubwo yagombaga kugikoramo, ndetse n'uburyo yabayeho ari uko yabayeho, ndetse ariko yakombaga kubaho. Nshuti mwene data, ntuzigere na rimwe wumva ko ukwiriye kugaragaza impamvu zo kuba wakoze icyaha. Ahubwo jya wemera gutsindwa n'icyaha, ndetse wemere no kugira gute no kubabazwa ku bw'icyo cyaha cyatumye utandukanywa n'Imana. Mu by'ukuri umukristo w'ukuri wasobanukiwe n'urukundo rwa Kristo abakwiriye kugira agahinda ko mu buryo bw'Imana agatsindwa n'icyaha, ndetse akakihana adashyize amananiza yo kugira ngo ashyireho impamvu zo kuba yakoze icyaha. Umuntu agakora icyaha ashingiye kubyita ubukene bw'isi, agakora icyaha ashingiye ku kurengera ngo ubuzima bwe bw'ahazaza butazazamo igihu. Ariko se mu by'ukuri kugiye kurengera ahazaza uzi usigaje igihe kingana iki? Ahubwo kora ibyo gukiranuka uyu munsi, hanyuma umurage wawe ubu wo kubona ubugingo buhoraho. Mwibuke mu cyigisho cyiza cyane cya gatatu twize cyo kwizera, twasobanukiwe neza ko kwizera kukuri kuvana umuntu kubyo arebesha amaso ahubwo akajya kubyo kubona ubugingo buhoraho. Nibwo buryo rero bugaragaza neza ko umuntu abana n'Imana iyo amaze gusobanukirwa neza amaso ye agahumuka akavana ku bigaragara ahubwo akajya ku bitagaragara, agatekereza ati nteganirijwe ubugingo buhoraho. Nicyo cy'ingenzi, kuko ibi byose tubona mu isi, ibyo umuntu ageraho, inzu nziza, imodoka nziza, imiturire myiza, ikintu cyose n'icyubahiro, ibyo byose ntabwo twabishingira ngo tuvuge ngo ni impano y'Imana. Ahubwo dukwiriye gusobanukirwa neza ko ibyo byose bikwiriye kubonwa n'umuntu wamaze kwakira agakiza Imana itanga. Ati mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibindi byose muzabyongererwa hanyuma. Birumvikana neza ko iyo umuntu abashije kugera kuri ibyo byose, ibyo byose twavugaga imibereho myiza muri iyi si, ariko ije isanga umuntu afite gukiranuka. Nshuti mwene data, waba ufite nibura kubaho ufite amahoro y'umutima kandi ubikiwe n'ubugingo buhoraho. Ubona amahoro rero bikomeze kubana nawe. Ndakurarikira gukomeza kubana natwe twiga iri hame ryiza rya 30, ihame rigaragaza neza imibereho yacu y'umunsi ku wundi. Iyo turambuye igitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose, Yesu Kristo, kuri page ya 249 kugeza kuri page ya 290, haragaragaza neza ko agahinda ko mu buryo bw'Imana gatandukanye cyane nako mu buryo bw'isi. Agahinda katicuzwa n'agahinda ko mu buryo bw'Imana. Umuntu ushobora guca bugufi akicuza kuko yahemukiye inshuti ye itaraza kumugira gute kumubaza impamvu yayiyemutseho. Inshuti mwene data, ako ni agahinda ko mu buryo bwo kubana n'Imana. Dusomere amagambo tubona hariya kuri page ya 289 na page 290 mu gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose, Yesu Kristo. Tubabazwa kenshi n'amafuti yacu, nyamara
tubitewe n'ingaruka zayo zitari nziza uko si ukwihana nyakuri. Kubabazwa n'icyaha nta buryarya n'imbuto y'umurimo w'umwuka wera. Umwuka wera atwereka ubudashima bw'imitima yacu itita ku mukiza ikanamubabaza, maze mu kwihana kwacu akatugeza munsi y'umusaraba. Icyaha cyose cyongera kubaba cyongera gukomeretsa Yesu iyo twitegereje umusaraba, iyo twitegereje uwo twacumise. Turizwa n'ibyaha byacu byamushegeshe amarira nkayo ageze umuntu kukuzinukwa ibyaha. Amagambo meza cyane murarikira ko nawe wayasubiramo. Reka nyagusubiriremo uwifuzwa ibihe byose kuri page 289 na page 290. Tubazwa kenshi n'amafuti yacu, nibyo bibaho kenshi. Munabazwa n'amafuti n'ibyaha yakoze, akabazwa nuko yababaje, akabazwa n'icyaha yakoze atari uguterwa nuko yababaje yahemutse ku Mana, ahubwo ari uko asebye mu bandi agaragaye w'umugayo. Nyamara tubitewe n'ingaruka zayo zitari nziza, icyo gusa ukabona ingaruka zibaye ku byo wakoze, ukabona uburyo ndakwitwayeho kubera uburyo wamwitwayeho, uburyo witwaye, maze bikaza kugaragara ko ako gahinda ariko umuntu agize. Nyamara atabitewe n'iki, atabitewe n'iki, n'urukundo Imana imukunda cyangwa n'uko yihanye. Umwanditsi rero Ellen G. White ati, tubabazwa n'amafuti yacu nyamara tubitewe n'ingaruka zayo zitari nziza. Uko si ukwihana nyakuri. Kubabazwa n'icyaha nta buryarya n'imbuto y'umurimo w'umwuka wera. Umwuka wera atwereka ubudashima bw'imitima yacu itita ku mukiza ikanamubabaza, maze mu kwihana kwacu akatugeza munsi y'umusaraba. Icyaha cyose cyongera gukomeretsa Yesu iyo twitegereje, icyaha cyose cyongera gukomeretsa Yesu iyo twitegereje uwo twacumise. Turizwa n'ibyaha byacu byamushegeshe amarira nkayo ageza umuntu kukuzinukwa ibyaha. Nshuti mwene data, ibi bitumye rero tuvuga indi mpamvu y'ingenzi ituma kwihana kuza mu mutima w'umuntu igihe asanze Kristo. Birumvikana ahanga ntidushobora kubabazwa n'uko twahemukiye umuntu dukunda. Niba tumukunda tutamukunda, waba wibuka igihe wari umwana uburyo witwaraga, igihe wakubitanye n'undi mwana ibipfunsi, ese igihe wakubitaga umwana ibipfunsi ugaruke mu by'ubwana bwawe uburyo wabayeho uri umwana, ese igihe wakubitaga umwana ibipfunsi ese wari umukunzi? Wumvaga umeze ute? Byibazeho. Anga birasobanura neza ko rero igihe umuntu aba akora icyaha nta rukundo aba agifitanye na Kristo. None se ntibyasobanura neza ko uburyo umuntu abaho mu mibereho ya Gikristo igomba kubitandukanye neza n'imibereho ya gipagani? Birumvikana. Niba ufite urukundo n'umubano mwiza ubana n'Imana yawe, ntabwo uzigera iteka na rimwe wumva ko wakabaye ugaragara weho n'umugayo wo gukora icyaha. Ibyaha byose bisobanutse mu mutima w'umuntu nk'uko bimushukirwa, bimuhishurirwa igihe agiye kubikora, bizongera kwicuzwa kandi mu gahinda kenshi gasobanura umubano umuntu afitanye n'Imana. Ubano umuntu afitanye n'Imana ni uzamufasha kugera ku gutsindwa n'icyaha uko cyaba kiri kose. Kandi mu kubana neza n'Imana by'ukuri bizamugeza ku guhora yiga ibyanditswe byera asenga, kugira abashe gusobanukirwa n'inzira iri imbere ihishwe atabasha gusobanukirwa ubwe. Iyo dukura tugenda turushaho nibura niko umwanditsi avuga, gukunda abantu ku buryo ubugwaneza bwacu butagarukira gusa ku nshuti zacu magara. Uko byamera kose, uko turushaho kugenda
uko turushaho gukunda umuntu niko turushaho kubabara iyo twamukoreye nabi. Uyu mwanditsi aduhaye neza urugero rusobanutse mu mibereho y'abantu hagati yawe na mugenzi wawe. Uko urushaho gukunda umuntu, uko urushaho kugirana umubano nawe, niko uzababara igihe cyose wamuhemukiye. Birumvikana igihe wamukoreye nabi uzagira gahinda ndetse umusaba imbabazi imbere yuko abimenya. Uko turushaho rero mu yandi magambo kubana na Kristo no gusobanukirwa n'urukundo rwe adukunda, niko tuzagira gahinda igihe cyose tuzamucumuraho, ndetse tugira gahinda gakabije kugeza nubwo tuzumva twongeye kumucumita amacumu. Tuzabona ko tubabara rwose by'ukuri iyo twamuhemukiye. Uko niko twihana mu buryo bw'Imana, kandi uko kwihana ntituzigera tukwicuza. Birumvikana neza cyane nshuti mwene data ko urukundo umuntu afitiye Imana atabitewe n'uko izamuha ibiryo, izamuha ibyo kunywa, izamuha amazu, izamuha ibinezeza byo muri iyi si, ahubwo bitewe n'uko imukunda kandi mubikiye ubugingo buhoraho. Bizamufasha kugira gute? Kubasha gusohoza urukundo rwe mu mibandire ye na bagenzi be. Kandi agahinda zagira ntagara agahinda ko kuba yagaragaweho n'inenge, ibyo ntacyo bizabimubwiye. Kuba wamenya ko umuntu yakoze, kuba umuntu yamenya ko nakoze icyaha, bizaba bitandukanye cyane no kuba Imana yamenya ko nakoze icyaha. Kuba Imana yamenya ko nakoze icyaha bizaba binteye agahinda kurusha uko abandi bantu bose babimenya. Kwicuza kwanjye kuzaba gusobanura neza ko urukundo rw'umfitiye Imana rutumye ngenda nshenjaguritse umutima, nifuza ko nababarirwa icyo cyaha nkagira imibereho yo gukiranuka. Nshuti mwene data rero, ndagushimiye kandi ngushimira ko wafashe umwanya ugaha agaciro ijambo ry'Imana. Nakanya gato, ni igihe gito ubona waha iby'Imana umwanya. Iby'isi birushijeho kuganza abantu. Igihe umuntu afata cyo kubana n'Imana ni gito cyane. Niyo mpamvu rero umwanya wose ubonye wakabaye uharira Imana, hanyuma ikaba ariyo igenzura ibyo ukora byose. Hanyuma huri hose, ibyo utekereza byose, imigambi ugira yose, ukajya uvuga ati Mana ndakwinginze nyobora, nyobora intambwe zanjye, ijambo ryose ndavuga, ibyo ndatekereza byose, mbashe gutsindishirizwa nawe, ngeze kukubaho nirinda icyaha mu buryo bwuzuye. Ni ukuri n'iby'ingenzi kubaho wumva nta gishinje ufite ku mutima wawe cy'uko wakoze icyaha. Byaba ari iby'agaciro ubashije kwicara umunsi urangiye ukumva nta muntu wagiranye nawe ikibazo, nta muntu wahemukiye, nta muntu wabwiye nabi, nta muntu watutse, ndetse nta cyaha kiri ku mutima wawe cy'Imana ikubwira ati cyarawacumuye. Byaba ari byiza cyane, hanyuma ukaruhuka umunsi umva udatsinzwe n'urubanza. Mwene data, turi kwiga amahame 95 yo gutsindishirizwa. Ndakurarikira ikigisho tuzakurikizaho cyiza cyane cya 7 cyitwa imbabazi. Ndizera ko Mwuka Wera azatuyobora tukabasha kungukiramo byinshi cyane bitugeza kukubasha kubaho tugira imibereho yo gukiranuka. Turi mu mahame 95 yo gutsindishirizwa. Uribuka ko twize ikigisho cya mbere, dusobanukirwa gutsindishirizwa, uburyo Kristo ari we wenyine Musa ubasha kudutsindishiriza tukabasha kubona agakiza. Twongera gusobanukirwa mu kigisho cyiza cyane cya kabiri, gusobanukirwa n'icyaha, kuvuga ko umuntu ni kamere yo gukunda icyaha, ariko mu kwegurira imibereho yacu Kristo tugumana imbaraga ya Mwuka Wera idusobanurira icyaha icyo ari cyo. Hanyuma nyuma yo kugisobanukirwa tugahabwa n'uburyo tukitwaraho, uburyo bwo kukirinda n'uburyo bwo kugendera kure yacyo, tukabasha gutsindishirizwa n'urukundo Imana idukunda. Nyuma y'ibyo byose ukabasha
kuba wa agaciro umusaraba wa Kristo yakubambiwe. Hanyuma ukambuka inyanja ngari nini cyane y'icyaha ukamana n'Imana byiteka byose mu buryo buticuzwa. Mu kigisho cyiza cyane cya gatatu, kwizera, kwizera kukure, kwizera kwa kundi kusobanukirwa no kubona ubugingo buhoraho. Twize neza ko kwizera kugomba kuba ari ingaruka. Kwizera ni ingaruka. Kwizera ntabwo ari ntandaro. Kwizera n'umusaruro, n'umusaruro usaruwe ku ijambo ry'Imana umuntu yize. Nyuma yo kwiga ijambo ry'Imana umunyabyaha aratsindwa akavuga ati "Je nahereye cyose nkora ibyaha." Uyu munsi ndatsinzwe ndanduye imbuto za kamere. Tubona hariya mu Bagalati igice cya 5 umurongo wa 19 kugeza 21. Hanyuma kimika imbuto za kamere za mwuka wera ziboneka mu gice cyawo cya 5 Magalatia igice cya 5 umurongo waho wa 22 kugeza 24. Hanyuma akaba imibereho gukiranuka. Kwizera kandi ntabwo ari kwa kwizera twe twashinze mu mitima yacu yo kuvuga ngo kwizera kwambukije Abisirayeli inyanja itukura. Kwizera kwakuye abahungu babiri batatu mu itanura ry'umuriro, cyangwa se kwizera kwakuye umwe mu mavuta ashyushye cyane cyangwa mu ngunguru y'amavuta. Uko kwizera kwararomboreje kutubwira ko atari ukuritura inkike z'Eriko, ahubwo ari ukwizera kwemera ko umuntu abambwa acuritswe. Kwizera kwemera ko umuntu aterwa amabuye. Kwizera ko umuntu aturi agenda agashyirwa mu muhanda, agakorerwa ibi bitandukanye, agashyirwa mu kibuga intare zikamurya, agashyirwa mu kibuga ndetse agatwikwa kugeza naho apfa, ariko ari guhamya kwizera afitiye Imana ye. Kwizera kukuri rero kwasobanukiwe neza mu yandi magambo ko ari ukwizera Imana kwishoboye kudutsindishiriza tukabasha gutsinda icyaha, hanyuma tukaragwa ubugingo buhoraho. Nshuti mwene data, twize icyigisho cya 4, kwitanga. Kwitanga kukuri, kwitanga kudukura mu byaha, kwitanga gutuma umuntu afata bya bindi byamunezezaga byo muri iyi si, bya bindi yabonagamo inyungu zo gukiranirwa, bwa buriganya bwose yagiraga, bya byaha byose yakoraga akanezerwa kumva aranyuzwe, akitanga. Ubwo amaze gusobanukirwa n'urukundo rw'Imana akavuga ngo ntabwo nkomeza kubabaza Imana yanjye, ahubwo nditanze mfasha umwanzuro wo kureka iki cyaha cyababazaga Imana, nditanze ndakiretse. Nguko kwitanga nyakuri twabonye mu kigisho cya 4 mu 95 yo gutsindishirizwa. Kigisho cyiza cyane, cyiza cyane, guhinduka cya 5. Kigisho cya 5 cyo guhinduka cyagaragazaga ko guhinduka nyakuri, guhinduka nyakuri guha umuntu guhindura imibereho. Aha rero bisobanura neza ko umukristo wamaze guhinduka afashe umwanzuro wo kubana n'Imana by'ukuri, ahindura imibereho. Erega birakwiriye ko umuntu adakomeza no kubana n'inshuti za mbere. Impamvu ni iyi: umunyamigani ni wavuze ati "Nyereka inshuti zawe nkwereke nkubwire uwo uriwe." Mu yandi magambo, inshuti yawe ishobora kongera kugusubiza inyuma mu gihe ukomeje gukururana nayo. Nukuvuga ngo niba ufashe imibereho mizima yo kubana n'Imana, ni umwanya mwiza nanone wo guhindura n'inshuti. Yani magambo turavuga ko guhinduka kugomba kuba no guhindura imibereho. Guhinduka kugomba kuba gufite imibereho ifite page nziza yahawe n'ijuru. Gahunda y'ijuru yose niyo ashingiraho kubaho kwe kwa buri munsi. Ibyo atekereza byose n'ibyo yibwira bya buri munsi ndetse n'ibyo agambirira bishingira ku cy'Imana imwifuzaho. Ndetse iteka horataka mu mutima ndetse avuga ati "Mana ndagu saba ngo undwanirire, singire icyaha nkora, ndetse Mana ijambo ndavuga ryose, ibyo ndakora byose tsindishirizwe nawe, mbashishwe nawe, ngwanirirwe nawe, nirinde icyaha cyose kiragukoza isoni imbere y'umuntu uwo ari we wese n'abana bari bo bose." Iki nicyo kigisho rero twabonaga cya 5 cyiza cyane cyo guhinduka. Twari turi mu kigisho rero cya 6, kwihana. Kwihana,
kwihana kuvugwa na benshi, kwihana gukomeza kuvugwa na benshi ari kugasanga ntabwo kugaragara henshi. Ese niba bivugwa na benshi ni kugaragara henshi, uratekereza biterwa n'iki? Kwihana kukuri ntabwo kuragera mu bantu, ahubwo abantu baterwa gahinda nuko bakoze icyaha, aho kugira bagira gahinda kuko bahemukiye Imana. Baterwa gahinda no kuba bagaragayeho n'inenge mu bantu, aho kugira bagira gahinda kuko bishe itegeko ry'Imana. Abantu benshi rwose bifuza kwiyegurira Imana nyamara ntibabigereho. Impamvu ibitera nuko batarafata umwanzuro wo kubana n'Imana ngo barandure ingeso za kamere za kera. Nshuti mwene data, kwihana turi kwabonye rero, twabonye muri iki cyigisho dusoje uyu munsi, twasobanukiwe neza ko umuntu agomba kuba yimitse Kristo mu bugingo bwe, akabaho nk'uwa Kristo, akitwa umukristo bidaturutse ku izina gusa, ahubwo bikaba kwitwa umukristo bitewe n'uko yasobanukiwe n'urukundo rwa Kristo rwahinduye imico ye, hanyuma agasigara avuga ati sinjuriho, ntabwo nyiriho, kuko njye ntakiriho rero, ni Kristo uriho muri njye. Bisobanuye ko byose rero atakibyikorera, atabitekereza kuri we, ahubwo byose abishobozwa na Kristo umuha imbaraga. Imitekerereze yose n'imigambi yose yayiragije Kristo ngo ari we uyimusohoreza. Nshuti, dusoreje hano iri hame rya 30, ariko dusubitse amahame 95 yo gutsindishirizwa. Tuzakomeza ejo mu kigisho cya 7 imbabazi. Wari uri kumwe na Danieli Bihibindi. Dusoze dusenga. Witeka Mana ikomeye, tugushimiye urukundo rwawe utugaragariza uko bwije n'uko bukeye. Uraturinda, ukadufasha, ukaturagira uko bwije n'uko bukeye. Ariko Satani n'imibereho yacu buri munsi yatwawe no kurarikira byiyise. Ntitumenye n'uko bwubuke n'uko bwira. Ukomeza kuba mu gihu cyo gunezezwa n'ibyiyise bishira, aho guharanira ubugingo buhoraho. Turagusaba ngo imbaraga yawe iganze mu mitima yacu, dukomeze kugira agahinda k'ibyaha dukora umunsi ku wundi, kandi twishimire no kubivamo by'iteka ryose, tubone ubugingo bw'iteka. Witeka Mwami, turagusaba ngo ari wowe turagira uko bwije n'uko bukeye. Iki cyigisho tumaze kumva kishimangirwa mu mitima ya buri wese yucyumvise aka kanya ndetse n'abazacyumva. Mu izina rya Yesu, amen. Ubuntu n'amahoro bikomeze kubana nawe mwene data. Dukomeje kwigana amahame 95 yo gutsindishirizwa. Ikimana ikwifuzaho.